Chimwe umuhanuzi Yesaya yerekwa inzira y'abakiranutsi. Iyo nzira ni iyihe? Iyo nzira ni Yesu. Iyo nzira ni iyihe? Ni Yesu mwana w'Imana. Habaye igihe kimwe umuhanuzi Yesaya yerekwa inzira y'abakiranutsi. Iyo nzira ni iyihe? Iyo nzira ni Yesu. Iyo nzira ni iyihe? Ni Yesu mwana w'Imana. Kiza nubundo twagiriwe nuwo mukiza kwari kure cyane. Yesa tugira umwe twari kure cyane, atugira umwe kugamaraso. Ye mwabacunguwe nuwiteka muvuzi mundu zako gakiza, nubundo twagiriwe nuwo mukiza twari kure cyane. Yesa tugira umwe twari kure cyane, atugira umwe kugamaraso. Kwera na wanuyo kutima
ibonekamo.